abantu bashobora kukubwira amagambo mabi ukifuza gupfa ariko igihe ugihumeye ku mwuka w'abazima uba ushobora kubyuka mu gitondo ugasanga utakibabara nigeze gusenga isengesho mbwira imana mana wambabariye nkumva umuntu utababara ukamera kandi irabikora irabima umunsi umwe nyine wo kubaho ntababarangira ngo yanankijije birongera biragaruka ibi rero uyu munsi rero bari abakozi b'Imana uri kureba bari kwamukana ubusa bagira gute bafite umurongo barenze yego ntago bakibuka cye mvuga ko batibuka bashobora kuba baribagiwe twese turi abantu twabikora ariko impamvu tutabikora sinzi uko umuntu utababaramera ushatse kuvuga ngo ubuzima bwanjye bwose ni umubabaro w'umubiri numubabaro w'umubiri abo bana nababwiye na byaye batandatu nababyaye mbabara ako kazi nakoraga nagakoze mbabara uyu munsi tuvugana ntabwo nzi je namenye ubwenge ndwaye ubabara hagana hese numubiri ni ukuvuga ngo iki gice cyose ibitugu n'umugongo ibitugu n'uru nutirwa apana wa mugongo uvuga ngo urunama birakunanira uburibwe mba mfite no kwirukana akiruka ni ukuvuga ngo icyo bita kuribwa cyangwa se icyo bita guhekenywa cyangwa se nabiburiye imvugo kandi bimaranye igihe kinini cyane iyo bapimye se kanseri cyangwa izindi ndwara byose ivuriro mperukamo rya vuba n'iri ivuriro riri nakijijwe kubera uburwayi kubera umwana wanjye nabuze imyaka 30 maze no kumubona naravuze ntireka ntegereze ubwo mbonye umwana wanjye no gukira nshobora gukira namubonye muri hari igihe nababaraga nkajya muri koma hakabaho n'igihe rwose niyanga atari ukwiyanga kumuteri ahubwo hari ibyo ntashoboye nashoboye kwiyitaho nashoboye kugira gute mbwira abantu ko imyaka 60 atari imyaka yatuma umuntu asaza ngo asaze no mu mutwe ariko nshima Imana izo tramadoro nko ziribagiza ariko nshima Imana ko ngifite wenda mu mutwe n'Imana imbwira ibintu nkabyumva yego kandi simbyibagirwe nta message y'umuntu njye nibagirwa ariko nshobora kujya muri koma nk'umunsi wose muganga ajya no kuntera arabimbwira ati uyu muti rero ngiye kugutera ushobora kugutera diyabete ndamubwira wa wihoreye ntabwo ari byiza ko mvuga uwo muganga kuko ntiyaranyanze ubwo se kuki ushaka kubuntera arambwira ati reka tugerageze turebe ni rwo rushinge rwambabaje cyane yanteye mu bitugu mu byumweru 2007 diyabete uhita ufatwa na diyabete ngo diyabete barabyumva bayirwaye ntisigana na pressure ariko uyu munsi tuvugana numva nta atari indwara ni ukuvuga ngo reka ngusuhuze mwene data ukundwa n'Imana ndetse kandi nkwifurize gukomeza kugira ibihe byiza aho dukurikiye wowe ufashe umwanya ugafungura iki kiganiro tugiye kugirana n'uyu mubyeyi amahoro y'Imana akomeza abane nawe dushimiye Imana agakiza ko uyu munsi wa none duteye iteka kugira ngo tuganire n'uyu mubyeyi hari abantu mubonye ari ubwa mbere hari abantu basanzwe bamuzi ni ukuri tugize umugisha tujye kuganira ariko mu kiganiro tugiye kuba twaganiramo hari byinshi uribuze kumwungukiraho hari byinshi uribuze kumenya ndagusaba ngo uze gutangirana natwe usozanye natwe iki kiganiro n'umuma murimo umwuka w'Imana si byo muvuga mutaka ahubwo nuko tuzi neza ko Imana ijye iduha abantu b'umugisha kugira ngo baduheshe umugisha kandi birusheho kubaka ubwami bw'Imana ngiye utari kubona kuri kamera amazina ni Rene Ruhogo ubwo haye ikaze munyemere nakire uyu mubyeyi nawe atangira dusuhuza atwibwira narangiza araza kudusengera maze tugirane ikiganiro nibutse umuntu dukurikiye ko hano ari kuri Bohoka TV tuguhaye ikaze murakoze cyane yego nitwa Tasya n'umukangamije ndo mama w'abana batandatu abakobwa batatu n'abahungu batatu n'ubundi Imana yampaye amen ufite imyaka ine ubwo ni bucura ni bucura bucura Imana yampaye rwose kandi ayishimira amen ntuye kibagabaga utuye kibagabaga
mu bana bawe bose uko ari barindwi no Imana yakongeye hari abantu bakusanzwe bakuzi ku kazina runaka banze ku izina rya Mamagaju naryo banzeho n'iryo bakuziho Mamagaju turanezewe kongera kubana nawe ndetse no ko tugiye kuganira ntekereza n'ubwa mbere ugiye gutambuka kuri Bohoka TV tuganira n'ubwa mbere dushimira buri umwe wese udukurikiye ugiye kubana natwe mbere yuko twinjira mu buhamya mbere yuko twinjira mu kiganiro tugiye kugirana tukagusaba ko wasengera twebwe n'abantu bagiye kugukurikira ndetse nawe kugira ngo nabe ari twebwe ahubwo Imana ize guhabwa icyubahiro mu kiganiro tugiye kugirana kandi kize kungura benshi kize gukomeza benshi baze kumva imirimo n'ibikorwa by'Imana mu buzima bwawe urakoze cyane Rene reka duce bugufi twubaha Imana Data wa twese wo mu ijuru izina ryawe ni ryo baho bwami bwawe nibuze uganze kandi utegeke mu mitima yacu wera wa Isirayeli turi imbere yawe ahangaha turi uri Imana ishoboye byose uri Imana ureba hose uri Imana izi byose rero Data wa twese wo mu ijuru turakwinginza uri mu ijuru ryawe ryera tuba twa koze bibi tuba twavuze bibi tuba twarebye rero ndakwinginga ngo tweze uduhumanure weze imibiri yacu weze umwuka wacu weze ubugingo bwacu ndakwereka abagiye kureba iki kiganiro ndetse n'abatari bukirebe Data wa twese kugira ngo tukurarike muri iki kiganiro ubane natwe umwuka wawe wera atuyobore mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti Data wa twese hari abarwayi hari bari mu nzu y'imbohe hari bari mu bitaro hari n'abantu benshi batandukanye mwamu bagenderere wera wa Isirayeli ubagire neza ndakwereka Irene tujye kugirana iki kiganiro n'imiryango ye n'ababumva iyicano n'abayireba Data wa twese bose ndabasengiye kugira ngo bagirire neza uko bazajya bayireba ibiganiro bazajya babona aho bijye bibavana ku rwego bageze ku rundi mu buryo bw'umwuka ndetse mwami hari n'inama nyinshi zihanyura wera wa Isirayeli gitari cy'amahanga mwami w'abami ikiganiro tugiye kugirana ntabari twe ahubwo izina ryawe ryo rihabwa icyubahiro iki kiganiro gituma izina ryawe rihabwa icyubahiro mu buhamya singira icyo nongera singira icyo ngabanya Data wa twese kandi mwami Imana umwuka wawe weranyobore kugira ngo izina ryawe ridatukwa kubera yewe amen mana nsabye umugisha abarebye ica n'ubuse nsabye umugisha banyirayo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti kugira ngo mwami w'abami bakomeze bajye bakubera ibikoresho kera wa Isirayeli baba mu Rwanda baba mu mahanga bose mwami w'abami bajye bagirirwa neza nawe kubwo ibiganiro bazajya babona urakoze rero gusenga n'ukwacu gukora n'ukwawe ntaba ari twe ahubwo izina ryawe ryo rihabwa icyubahiro ubona iteka ryose mu izina rya Yesu amen haleluya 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 amen haleluya Mamagaju turanezerewe kandi dushimiye Imana ko twongeye guhura ufite ubuhamya bwinshi butandukanye ariko ufite ubuhamya bukomeye ntekereza ko hari icyo buze gufasha abantu mbere yuko twinjira mu buhamya cyangwa se utuganiriza ku buhamya bwawe uyu munsi wa none hari abantu babakuzi cyangwa se babumvishije amazina Mamagaju usanzwe Mamagaju ni muntu ki Mamagaju sinzi icyo ushatse kumbaza kuba ndi muntu ki mu buzima busanzwe ntago numva neza mu buzima busanzwe ni muntu ki nge ibyo hari byo nsanzwe nzi Mamagaju n'umuhanuzi w'Imana Imana imuhaye message arayitambutsa atitaye ngo bimeze gute agasaba gusa Imana kugira ngo imuyobore uko ayitambutsa mu buzima busanzwe uri muntu ki buzima busanzwe ndi umuntu nyine usanzwe ndi umumama ukuze ngira ngo n'ijisho rirabiherano n'abo bana nkaba ndi umushumba nkaba ndi umuntu usanzwe uri mu zabukuru ndicaye ndi mu rugo uri mu rugo aha uyu munsi wa none ko uri muntu navako ufite inararibonye haba mu buzima busanzwe
ubuzima bw'umurimo w'Imana ndetse n'imibereho uko kubwije nuko bukiye ubuzima bugenda bumanuka buzamuka nibihe bintu wahuye nabyo uyu munsi hano ushobora kubwira umuntu nk'amasomo wakuyemo mu bintu waciyemo ariko kandi bigasa nkaho bikwigishije umuntu turi kumwe kano kanyu dukurikiye ushobora kuri mu myaka mito yashobora kuba yakigiramo byamufasha kurushaho kubaho mu buzima bugendana n'Imana neza rero mu buzima nanyuzemo ntabwo nzi nanyuze mu byiciro bitandukanye by'ubuzima yego buri gice wagenda utubwiraho bitewe wende usenza aho ni buhere nanyuze icyiciro cya mbere nanyuzemo ni cy'ubuzima bukomeye bw'uburwayi aho turaza no kuhagaruka tunahatiye ikindi ubuzima nanyuzemo nubwo kuba mu buzima bw'ubukene no mu buzima bw'ubukire niyo mvuga ubukire ntabwo ari bya bindi byo gukira bya mirenge cyangwa bya ariko ni ukuba ubaho wigaburira yego ushobora no gufasha n'abandi nanyuze mu buzima bwo gukorera leta nanyuze mu buzima ntago nigeze nikorera ubundi buzima nanyuzemo wenda nabwira urubyiruko rw'iki gihe nubwo gukunda igihugu yego no gukunda umuryango yego no kwikunda nabo ubwabo kuko ibyo byose nabinyuzemo nabaye urubyiruko nanjye nkabo narize nk'uko biga yego n'ubu corona yabaye ndi mu ishuri ukibasha kwiga nkibasha kwiga nigaga mu ishuri ryitwa Tineti ikorera igikondo ishuri internationale nikaga teoroji yego rero ngene ngiraho ndarwara nicyo cyambujije ariko amasomo nakuye mu buzima na amasomo menshi amasomo nakuye mu rushako yego amasomo nakuye mu rubyaro yego amasomo nakuye mu gukorera igihugu n'amasomo nakuye mu gukorera Imana ni amasomo keretse umbwiye ugafokasinga ukambwira uti ahubwo reka nibira abantu badukurikiye cyangwa mbabere umuvugizi yego noneho buri gace k'ubuzima ugenda uduhaho amasomo wenda ku kijyanye n'amasomo y'igihe cyawe mu rubyiruko nk'umujene byari bimeze gute nibihe bintu wirinze byatumye umunsi wa none ugeza aka kanya ukiri kumwe n'Imana reka mpere kuri icyo nk'umujene nakuriye mu muryango udakijijwe nkuriye hagati y'ababyeyi ababyeyi banjye ntago papa niwe wapfuye kera ariko mama we yapfuye 94 azize amateka y'iki gihugu cyacu simba nkunze kuyagarukamo kuko nayabonyemo byinshi nari mfite umwana wari ufite imyaka 8 baramupfiyora yapfuye afite imyaka 15 aguye Masaka undi nawe arabura ntago ndamara ukwezi mubonye nibwo nongeye kubona nawe amaso ku yandi avuye aho yari amaze imyaka 30 ntazi niba ariho ngarutse inyuma mu buzima bwanjye nyine bwa gito aho ngaho nibyo nahuye nabyo mu kubyara mu rubyiruko urumva nakuriye mu muryango udakijijwe
ndiga nkuko abandi biga sinega neza ngo amashuri nyarangirize uko nayifuzaga kubera ubwo bushobozi bwari bukeya yego ariko mu rubyiruko bwanjye mu mabyiruka yanjye navuga ko hatari ibihe biruhije nk'ibi twumviraga ababyeyi ntago twabaga dufite ibirangaza byinshi yego twari tubayeho mbese nk'amatungo ni nkubwira amatungo wumve ko ntabwo ari gusebya icyo gihe twarimo yego ariko twarumvaga twari dufite umurongo ngenderwaho ari nta mukobwa wemerewe kurenza amasaha runaka kuko ntacyo wabaga ufite wagiye no gukora cyo genda byiboka kandi umukobwa w'imyaka 2010 ningahe nari umwarimu kazi ariko sinabaga nemerewe gutindana n'abandi ngo ngere mu rugo nyuma ya saa 12 na saa 12 cyaraziraga yigishaga hafi rero ibyo bintu twari dufite na mamukaze cyane utemerera abana b'abakobwa ko bitwara nk'abahungu cyangwa se no kwiga twize kubera papa rero inama n'uyu munsi nagira urubyiruko navanye imisomo nuko bituma ugira umurongo kugira gute ku kumvira ababyeyi kumvira ababyeyi kumvira ababyeyi ubabiki gihe bavuga ko ntaterambere bazi ari ninjiji ariko byibuze ntuburi cyumuvanaho ukabushobora kumuvanaho kumvira yego kubaha yego uriya kumva ni ikindi no kumvira ni ikindi ukumva ababyeyi bawe ukanabumvira niyo ukabubaha cyangwa se mu yandi magambo ukayoboka ukayoboka ababyeyi bawe kuko buriya mu gihe cyacu twabaga turaho ariko dufite ibyo ababyeyi nabwo baturusha ububonanye n'ufite imyaka 100 nuko wenda yaba atanagishoboye cyane ngo gutekerereze neza n'ubu bafite ibyo baturusha natwe dufite ibyo tubarusha yego yego iryo terambere rifite ibyiza ryazanye ariko bikagira n'ibibi ryazanye yego kuko ugiye kureba ukabona ukuntu ubuzima buri ikigiye mu bana b'abakobwa mu bana b'abahungu mu bamama bakiri batoya ubona mbese ni harimo itendukanirizo rikomeye cyane bamwe baramanuka abandi bakazamuka yego bamwe baramanuka abandi bakazamuka abandi bagatambika abantu bazahurira he bazahurira mu ijuru n'ahandi bahurira oya barahahurira hari ababyeyi uyu munsi bakihambira kubana yego hari n'abana nabo bagitinya ibi bibabona hanze aha ntabwo bose ariko bameze ntabwo bose ariko bameze rero wambajije ngo niki cyatumye mbasha gusagasira ubukristo cyangwa muri iyo nzira yose waciyemo cyagushoboje kugeza uyu munsi wa none kuba ukiri mu bintu by'agakiza kandi uri n'umushumba noneho tujye twinjira mu buhamya bwawe bujyanye n'uburwayi kugira ngo yewe icyashoboje nakubwiza ukuri byose bikubiye mu gukunda igihugu nakunze igihugu ndagikorera kiranyigisha mbese menya kirazira menya ibyiyongera kubira ibyo ngibyo ndabimenya numvira abankuriye ndanabumva na n'uyu munsi kuko urumva niba nkubwira ngo nakoreye igihugu imyaka 12 kandi nkora akazi wenda sinangombwa ko nkavuga hano ariko akazi gakomeye k'abagabo rero nicyo cyanshoboje ngiye no mu murimo w'Imana nagiye mu murimo w'Imana nkukora nk'uko nakoreraga igihugu mukora ntinya Imana mukora nanga umugayo mukora nirinda guhemuka ukora utinya Imana yego wanga umugayo wanga no guhemuka nirinda guhemuka wirinda guhemuka yego ibyo bintu uko ari bitatu ibyo byanshoboje nibyo byagushoboje yego nasa nkaho mu yandi magambo natinyaga Imana
ngatinya abantu nimvuga abantu wumve ko ubwo urumva natinyaga imana ngatinya igihugu ngatinya n'abanyagihugu aribo bakristo nari inshumbye yego ntabwo ari ukwivuga ibigwi ntabura icyo yabwira umuntu aho nakosheje nk'abantu ariko ahenshi nirindaga guhemuka no muri no mu kazi nakoraga kandi iyo nza kuba narahemutse ntabwo mpamya ko nakabaye ngihari cyangwa nkiriho hari igihe usakirana n'ikintu kikakugonga cyakugonga nawe ukakigonga utasandara kitasandara kikagusiga nawe ukagisiga aha ngaho uri bubyumve ari bubyumve cyane nk'umuntu wakoze ako kazi ushobora kubitana n'umuntu aha ashaka ikintu nutakimuha abeshye ko hari icyo wamwatse yego ariko umunsi ndashima Imana ko ibyo byose nyine narangije akazi muri 2006 uyu munsi ni 2024 hagati aho ngaho ntago naba ntaragongana n'ibyo byose uri umuntu yego ndi umuntu uravuze ngo watinyaga Imana ugatinya guhemuka ugakunda nibyo ukora noneho nta nibaza ko muri no minsi turi kubona zakarabaye nta mazina ndi buvuge yego mu bitwa ko ari abakozi b'Imana bamba bari kwambikana ubusa ku mbuga nkoranyambaga yankoreye ibi nagize gutya yankoreye ubuvugizi bw'ibi uri kubona ko muri bo gutinya Imana nta bihari muri bo ibidahari ni byinshi ngiye kubironda ntago nta bihari abo batinya Imana ntibatinya abantu ntibatinya leta ntibatinya abantu ntibatinya abantu biriya biri guterwa n'iki ndagira ngo banyumve nabo ngiye kubibwira abanyumve she uyo mbona ibintu nka biriya mu byo kuri sinkubeshye mbona atari bo guteze kandi tubona ari bo babikora nibo babikora ariko umuntu afite ibice bitatu yego afite umubiri yego afite umwuka afite ubugingo yego umunsi imibiri yacu Satani ifiteho 90% umwuka wacu Satani afiteho 90% ubugingo ari nabwo duharanira Imana y'ubufite bwose 100% umunyabugingo irabufite kuko hari umwana w'ubugingo hari n'umwana wo kurimbuka uyu munsi rero umwana wo kurimbuka ntago akibasha kwikontrola afite ikimukontrola afite ikimukoresha wowe uravuga ngo ubona aribo babikora ariko reka nkubaze umuntu kwitwa umukozi w'Imana uretse no kwitwa umukozi w'Imana kwitwa umukozi wa leta ubu ufite inzego zigukuriye uko zikurikirana bitewe n'urwego uriho yego ugomba kubaha abo bantu guhera ku muntu wa mbere ugukuriye ukanamanuka hasi ukubaha n'abandi ukuriye aha ndagira ngo nkwereke ukuntu abo bantu atari bo none umukozi w'Imana afite Imana imureba itanavuga twita ko ariyo Yoshebu ari we shebuja ariyo shebuja w'abandi bashebuja hago nabasha kubikubwira neza kandi ndabizi ko nawe uri kubyumva nk'umukozi w'Imana Imana ibyo dukora byose twaba tubizi tutabizi twaba tureba tutareba iratureba ibasha kureba ahantu twebwe tutabona ariko yaduhaye amahitamo yaduhaye guhitamo uhitemo ikibi n'ikiza hitamo yashyize ibintu bibiri imbere yacu uyu munsi rero bari abakozi b'Imana uri kureba bari kwamukana ubusa bagira gute bafite umurongo barenze yego ntago bakibuka cye mvuga ko batibuka bashobora kuba baribagiwe twese turi abantu twabikora ariko impamvu tutabikora hari umwuka wera usa nkaho ukiduhamishije hijisho wajya gukora ikintu kakubwira ngo ibeshye uramenye nibikorwa nibivu uramenye kandi uwo mwuka kakubwira buhoro kuko nukomeza urakuvaho bakahebwe hari ikindi cyakabiri kitwa ubucuruzi cyadutse ubukitwa views ngisari yasumbye iseseme niko abanyarwanda bacaga umugani ngo umugabo asubira ku cyo yanze
yesari yasombye iseseme umugabo asubira kucyo yanze. Uyu munsi abantu bari kwibagirwa indangagaciro zibagize bakareba amafaranga. Barazibona se ko mu Rwanda ama publicite bari abazungu bashyiragamo ngo atambuka afunze ko abantu mu Rwanda iyo babarebye nta kintu byinjiza. Baga icyo ngicyo umuntu abakize arakureba nka uyu munsi Rene yaguherukaga nta mafaranga ufite bagatangira kugusoma ku kuri liste y'abantu basigaye bakira amafaranga menshi ku YouTube ntamenye uko wabigenje nawe akajya hakiyobora uko bishatse. Uko uyu munsi iyo urebye ahubwo mfite n'ubwoba ko hari abantu benshi batazakizwa kubera ibyo babona abakozi b'Imana bari gukora n'abandi bazagwa. Yego. Ariko hamwe no gusenga Imana mpamya yuko buriya nkuko nakubwiye harimo ibyiciro byinshi. Hari ikiciro kiri kurebera, hari ikiri guseka, ariko hari n'ikibabaye kipfukamye kiri gusenga. Njye ndizera ko biriya bintu bizashira. Nta byacitse kuko umuntu ni umuntu. Mbere yuko aba umukozi w'Imana yari iki? Yari umuntu. Buriya rero bavuye ha handi nakubwiraga akajya handi. Aha, ababikora babyumve bisubireho bikwiriye ko baba abamesa kamwe. Bakareka gutukisha izina ry'Imana. Yego, kandi kuko baratukisha izina ry'Imana, baratukisha n'izina ryabo, baratukisha n'izina ry'abandi bose muri rusange. Yego, kandi bibiri ravango muri irinde hatazagira ugwa akava mu buntu bw'Imana yibaturutseho. Yeah. Kuko abo ngabo bazahanwa bikomeye. No kuvuga ko turi inzandiko zisomwa na bose. Ese bagusoma hiki? Ni abasesenguzi. Abasesenguzi basesengura iki? Basesengura nyine karabaye no gushyirana hanze. Ese niyo batumwe? Hari ijambo ejo bundi ndimo ndasoma riba rishya riva ngo ni ijambo rikomeye cyane ngo ninde uzaguma ahera h'Imana ntibizaba ku musozi w'uwera. Uzirindi ijambo nashaka kukubwira, icyo ndashaka kukubwira amagambo nyine yacu mu gihe cyacu abakuru baravuga ngo aho waguye ujye utereraho utwatse uwawe. None abakozi b'Imana aho umukozi w'Imana ari kugwa aho kugira ngo atere utwatse ahubwo aragenda n'umwenda yari yambaye akawumukuraho. Ako nibyo byigezweho? Ntago bigezweho kuko nta gihe Imana se ntihora rimwe. Yego. Igihinduka se? Nihinduka. Nta gacuko guhinduka namba gahari. Ibyiza wenda hari ikintu kimaze iminsi cye kinteye n'ubwoba. Imana kugutumaho umuntu. Si mpakana ko Imana itavuga. Si mpakana ko Imana idatumaho abantu. Nk'aho wagiye kureba umuntu nyirizina ukajya kuri social media. Yes, Imana yagutumye kuri social media. Wagiye ukabwira umuntu yangu ukabwira Imana uti yanze kunyumva. Ugasubiza ubutumwa ku wabo guhaye. Mama Gajo, nzi ko uri umuhanuzi w'Imana cyangwa uri umuntu ukorera Imana kandi mu gihe nava ko kitoroshye kigusaba gukorana n'abato n'abakuze n'ingeri nyinshi zitandukanye. Ibi bintu Imana iri kubivugaho iki ukurikije ukuntu uri kubona bisa nkaho biri kurangaza benshi? Ibi bihe turimo ni iki Imana iri kubivugaho nk'umuntu w'Imana? Ibihe ibiki siritu muri ibi biri kuba mu bakozi b'Imana ndetse no mu buzima busanzwe. Burerega iyo tubona bamwe bandagazanya ntago aba ari ibyo mu bakozi b'Imana gusa, no mu buzima busanzwe niko biri. Bure ahubwo icyo Satani aba ari kutwereka nuko haba hari umwuka ari aho wagaragaje icyo cyuho cyane, ariko n'ubundi nicyo gihe nava ko kiba gihari cyo kwandagazanya. Ibi byose rero ireneye nk'umukozi w'Imana usoma n'ijambo ry'Imana. Yego. Namenye iki kiganiro bintunguye, ntabwo nari niteguye. Maze iminsi ntameze neza. Yego. Ibi byose ubona nta gishya gihari, ni ibyahanuwe. Ahubwo abantu ntibabimenya ko igihe kigeze. Bakaba bagiye kugwa mu mutego. Naho icyo Imana ibivugaho nta kitungura niyo iba yabiretse bikaba. Yego. Yabishatse kubikuraho yabikuraho. Yego. Ubundi dufite ibice bibiri bikomeye bifite imbaraga
ndetse cyewe hari kimwe mpa imbaraga cyane kurenza ikindi nibihe igice cy'ijuru n'igice cy'igihugu no kuvuga ngo igihugu turimo kiba gihagarariye ijuru ijuru ryo ririhagarariye ibi byose ubona ntabwo ari uko bitagaragara ariko je hari uko mbibona urumva habaye insengero nyinshi abantu twese tuzijyamo igihe insengero zifunzwe babona leta ibonye cyangwa abayobozi babonye ibiri kuba zifunze noneho bayoboka imbuga nkoranyambaga rero icyo Imana ibivuga ko nuko igihe kigiye kugera kizagera ibi byose biri gukorwa bisubirweho aba bari kugenda ubwo buhanuzi uvuga biracitse imvuriraguye iki byose ibi bintu hari igihe kizagera ntugire ngo leta iracecetse irabibona ahubwo yaduhaye igihe cyo kwihana buriya leta nayo ni kimwe n'Imana Imana nayo iba ituretse kugira ngo twihane intambara iraje intambara ntago tureba abayirwanye barahari ako se kuki umuntu ashimishwa no kumva ko yatangaza amakuru y'intambara aho gutangaza amakuru y'agakiza reka nkubaze ese ayo makuru y'intambara wazaba ari he wazaba yihishe azaba yihishe hise reka nkubwire ibintu mu bintu Imana itanga n'umwuka w'ubwenge yego simpamya ko waba wasenze ngo Imana ikure cyo uje kuvuga baramba barira ndabizi ushobora no gusanga bavuze ngo ndabavugira ibintu ariko ntaga Imana ishobora yagukorera ibindi yakujyana muri gereza ugiye kubwiriza ubutumwa yagirite ariko kiriya ni kimwe mu bintu bitera abantu ubwoba kandi bajye bamenya ko bari kubwira abakijijwe n'abadakijijwe barimo barabwira abazi imikorere y'Imana n'abatayizi gufata umuntu utazi iby'Imana niyo bijye ukajya kumubwira ngo intambara iraje abantu barashize erega n'abariya banabibwirwa n'abari abakristo nabo bambaye umubiri n'amaraso jyewe rero icyo nibaza Imana inabivugaho hari abiza kubwira igira ngo bapfukame basenge ntago bije kubabwira ngo babigira amatangazo kandi wibuke amateka y'igihugu cyacu wibuke makuru turi kumva mu bihugu bitandukanye y'intambara abafite abantu barakubwira ko nta mahoro bafite sinzi umuntu wakishimira guhora atangaza ko agiye kubaho yuvuze intambara igare kumeneka kw'amaraso esereni ko mbizi neza ko nta muntu ndebere no muri bihugu byacu cyangwa n'ibiri kuba ko nta muntu utazi intambara yariyo ese ubundi barabikubwira ngo bikore hiki niba kubwira ko intambara igiye kubura bikora hiki menya hashobora kuba babivuga sine cyangwa ko bivuga barangiza bakabwira n'abantu ngo nibahunge kuriya muntu ukubwira ngo uhunge ntabwo azi ubuhungiro icyo aricyo kuko ntekereza ko Imana yatangazaga ikintu nk'uko mu mwuka wa gihanuzi ikabwira abantu ngo hagiye kuzaba iki yaberekaga n'igisubizo cyabyo ntiyabitangaga nk'amatangazo sinzi niba Imana yo muri iki gihe akazi kara ko gutanga amatangazo irede nta nubwo ari ibyo gusa yababwiraga ngo bapfukame n'abapfumu iyo bavugaga bafite insinzi bafite n'imitsindo niba Imana yabikubwiye yibaze tubigenze dute niyo kubwira ngo izaba uceceke niyo kubwira ngo mbikuyeho nabwo uyishimire ni wowe mwaganiriye uyu munsi hari abantu benshi batemera ko Imana ivuga batanabizi kuko ntibaravugana nayo wowe uvugana nayo wavuganye nayo ibihumuriza imitima y'abantu sereka tugurane abari giye uzana ubwo buhanuzi mbukubwire wowe wumva uzamera gute mu mutima wawe wumva wamera gute mu mutima wawe nje kubikubwira ari wowe ubikuvuga urambajije nanjye oya ntago nkubajije ndabaza abo bantu ndabaza abo bantu ngo jyewe mpindutse uw'Imana yatumye nkajya kubatumikira bo mbibabwiye byamera bite mu mitima yabo rero ntago bari bunsubize bumve ko abo baza kubwira ibyo bintu bivuga gutyo ndabivuga ndi umuhanuzi simvuga ko baba batabwiwe
baba babwiwe ariko bihutira kuvuga uvuza nibo kandi iryo jambo narisomye rivango bi ngabahanuzi sinjye wabatumye iyo baza kuba barabaye mu nama zanjye barabwiye ubwoko bwanjye bakora mu nzira yabo yo kurimbuka ariko sinjye wabatumye bibisha abantu banjye amagambo yanjye bavango narose neretswe na yavuze ati nyamara babatera ubwoba donc imana yaravuze ngo bakoresha itera ubwoba kugira ngo babone ukuntu batsindira imitima y'abantu ntekereza ko ariyo ntego yabo nyamukuru abantu baze kubashaka igisubizo ariko kidahari ya urakoze kuri aka gace k'ibyo tuganiriyeho by'ubuzima busanzwe ndetse n'ibihari ndetse ugira n'ibyo dutangariza nk'umuntu uri kubibona kandi udufiteho navango ubunararibonye ufite ibyo turusha ndetse ntekereza ko hari n'abantu bakagombye kumenya ngo umuhanuzi uri guhanura nihe ntego y'ibyo hanura ese birajyana abantu hehe uyu munsi wa none tuje kukureba bitewe nuko hari umwe mu bantu tuziranye nawe uzituziranyeho wansabye ko twakorana ikiganiro ndetse aza no kubikubwira nkuko wabivuze abikubwira hashize hashize igihe gitoya ariko ntekereza ko wagiye ubirwanya kenshi utanabishaka uyu munsi wa none mama Gaju turimo kuganira twaje dusanga umeze neza ariko mbere ko dukora ikiganiro hisemo kunywa tremador akaba ari imwe mu miti na vaka ikomeye ndetse mu minsi yashize bamwe bakurikirana bahoka TV mu kiganiro twabahaye na madamu yavuze ko ariyo miti ya nyuma ya penkira umuntu ashobora kuba yanywa kubera iki uri muri kondisiyo y'ubuhe buzima nk'umuntu w'Imana watuganiriza ku buhamya bwawe ubuhamya bwanjye rero nk'uko na bibabwiye nk'uko nabibabwiye ko mu buhamya bwanjye hari igice cy'uburwayi yego ntabwo nzi sinzi uko umuntu utababaramera ushatse kuvuga ngo ubuzima bwanjye bwose ni umubabaro w'umubiri numubabaro w'umubiri abo bana nababwiye nabyaye batandatu nababyaye mbabara ako kazi nakoraga nagakoze mbabara uyu munsi tuvugana ntabwo nzi je namenye ubwenge ndwaye amenye ubwenge ndwaye abanje kurwara munda munda bivaho ndwara amaso amaso avaho ndwara urute rw'umugongo ariko urute rw'umugongo iyo abantu bavuga inyuma hariya bahita urute rw'umugongo nk'abantu tuziranye igihe kinini bo barabizi bazi ndwaye uburwayi budafite inyito uriya abantu dukunda kuvuga ari naho wenda nabwira abantu bakunda kuvuga ko iyo umuntu yambaye umubiri udakwiye kuvuga uko ushatse bamwe bakavuga ko ari sida ndwaye ubu noneho sida yakuwe na kanseri ariko izo zose nk'uko ari indwara ni nk'uko umuntu abyuka mu gitondo ugasanga uyu munsi umuntu ameze neza cyangwa ejo umuntu ameze nabi n'umubiri ni kumeze umubiri uguhindukira aho ushakiye rero ntago nigeze ngira umunezero w'umubiri abantu banze mfite ibiro byinshi bazi mfite ibirenganiye nkongera nkabyibuha icyo gihe cyose nabaga ndi mu buribwe budakira rero inyito nabiboneye niyo kuvuga gutyo kuko simbizi jyewe ntago nzi rero izo tramadoro wabonye ngiye kumara imyaka 20 nko tramadoro umwana natangiye kuzinywa ubu afite imyaka 20 n'uwo witwa Gaju ndabyibuka yajyaga zimpa mu gitondo kugira ngo umutware ku ishuri bigera n'ubwo agenda abibwira principal amubwira atari ko sinzi niba mama nkunda ati ntabwo angeza mu ishuri kuko harazamukaga abantu babanza no kwishyiramo ko nyine ndwaye umugongo ariko mu by'ukuri atari umugongo narifuje ahantu hose hatandukanye ubugiye Kanombe wasangaho dosiye zanjye ugeze Faisal wasangaho dosiye zanjye ugeze Sehashika wasangaho dosiye zanjye banaciye mu byuma nakoze ibintu byose kandi nkabo ndashimira leta y'ubumwe nageze nubwo mvuzwa rwose
mbese ntacyo ntakoze ku buryo byageze aho sinabona uko ngubwira ibintu birashira nakubwiye ko na ntigeze ngira igihe cyo kwikorera nabitewe nuko nababaraga nararibukaga cyane abantu bakambona ndi mu modoka nkwaye ariko byabaga ari ubumuga bwo kugira ngo mbashe kugenda mu byukuri rero sinakubwira ngo ndwaye iki ubabara hagana hese numubiri ni ukuvuga ngo iki gice cyose ibitugu n'umugongo ibitugu n'urutirwa apana wa mugongo uvuga ngo urunama birakunanira uburibwe mba mfite no kwirukana akiruka ni ukuvuga ngo icyo bita kuribwa cyangwa se icyo bita guhekenywa cyangwa se nabiburiye imvugo kandi bimaranye igihe kinini cyane iyo bapimye se kanseri cyangwa izindi ndwara byose ivuriro mperukamo rya vuba niri ivuriro riri hirya Kanombe bita aba ivuriro ry'abakoreya nibo bansishije mu cyuma nubona amafoto ndayafite muri telefone bakoresha ikoranabuhanga niho basanze ngo iri gufuka ryo ku mugongo hasa nkaho hari ahahetamye ariko nabyumva nanone ngasanga ntaho bihurira kuko ndibwa umubiri w'inyuma nabonanye na Dr. Kimonyo CHK niho yakoreraga icyo gihe abura ikintu ku mubiri ku ruhu nibyo abakore babonye nkeka ko ari uguhora nicaye ndi deforme kwicara nabi mbabara hakabaho mbese ubundi bakubwira ko hari igihe hari icyo ugomba kwicara hari uburyo ugomba kwicaramo ariko jye sinabubasha kubera ububabare izo taramadoro zimaze kuba koronika ku buryo zitanakimfata nazo ngira ngo mumbwira ko mwifuza gukorana ikiganiro nanjye narababwiye nti reka tubyigize hirya burya nari ndimbye cyane ntabasha no kwicara bambwiye ko ari kimwe mu yo taramadoro zimaze kukubana nyinshi mu mubiri hari n'undi muti numvise n'umudamu wawe wavuga bigeze kuntera yego Faisal witwa Forutari umudamu wawe yavuze uwa nyuma bamuteye aramwumvise abivuga cyane ndamwumva ukuntu bawumuteraga ububabare ntibugabanuke uyu muti mbese amakaruma batera ba kanseri uriya narawutewe cyane ariko ntiwagira icyo umarira nuwo nguwo uwitwa Forutari uba kibagabaga na ni Faisari nta handi hantu bawutera nta handi hantu ba nawo barawunteraga mu minota 10-15 uburibwe bukaba buragarutse nanyuze muri mu cyuma cyitwa Emirai Kampala nakinyuze mu Faisari bakabura indwara kuva warivuje mu Rwanda bigera naho ujya kwivuza hanze mu Uganda ego hose narivuje n'ahataraho narivuje bigera ubwo mvuga ngo iyi ndwara ngiye gusenga Imana nasenze amasengesho y'iminsi 90 abantu twasenganye barahari Imana iracecekera mbwira ngo ubuntu bwayo burampagisha nakubwira ko n'ubuzima bw'agakiza kenshi bushingiye ku burwayi bwanjye nakijijwe kubera uburwayi no kubera umwana wanjye nabuze imyaka 30 maze no kumubona naravuze nti reka ntegereze ubwo mbonye umwana wanjye no gukira nshobora gukira namubonye muri 20 none bigeze imyaka ine narangiye ntarakira numva naratangiye kwiheba ariko siniheba nk'umukristo ariko ububabare ndabufite kandi buriyongera ni ukuvuga ngo bwagiye bwiyongera abo bana bose uko nakubwiraga uko nababyaraga bwagendaga biyongera ku buryo ubu bimaze gukabya narabikoranaga nkabibyibuhana ariko ububya n'ibindi uretse aho ku gice cy'umugongo cyangwa se mu bitugu kumanuka mu ruti rw'umugongo cyangwa se ibyo navuga bita colonne vertebrale yego hari ahandi ububabare bujya bufata wenda mu maboko ukabagira ibinya cyangwa ikindi kintu nta handi naho gusa ariko
ese mu masaha 28 ashobora kugira igice kimwe cyangwa se amasaha amwe biza cyane ubundi bikagenda iyo ndi maso biba biri kuri ububabare bw'insi bwa bundi nyine ntabasha kwitaba n'amatelefone bwa bundi ntabasha kubyuka ngo nicare tujyana ko zara twaguhamagaye inshuro nyinshi sinabasha kwitaba telefone seko atari kwifata biragenda gute ntagomba mfite ubwo bushobozi bwo kuvuga ubundi mu ndavugishwa na zo tramadoro na nyoye no kuvuga ngo niturangiza cyangwa se mugiye ndasubira mu buriri urongera usubiye mu buriri ubuzima bwawe nyuma yo kureka akazi 2006 ndaryamye naragendaga hajya mu rusengero ku itorero nari inshumbye abakristo barabizi umwanya w'ijambo hahagarara hari imana ikamfasha nkabigisha niyo yabara amasaha nari ko mbabara yego mfite bwa buribwe ntabasha kujera nari mfite agashambure ngasubiramo nkajya kuryama bamwe bakamvugiraho neza ngo mba ngiye gushaka imiti ngo ni imitsindo ariko batabyise akenshi iyo nabaga ndi kwigisha abantu benshi barabizi n'ubu nigishaga mfashe mu mugongo mbabara bo rero bakavuga ngo ni igiti mba ndi gukoraho nyine umuntu agushinyagurira ukashatse ngira ngo mbwire abantu bambaye umubiri ntibagakine n'umubiri kuko umubiri wanjye nkinnye nawe imyaka 60 cyangwa se wenda 58 y'ubwana y'ubutambambuga kuko jyewe nzi mama ajya kumvuza Rwamagana mfite imyaka 5 no kuvuga ngo ni ibintu warwaye urumwana ibintu narwaye ndi umwana bigenda bikura mpaka uyu munsi uko imyaka yanjye yakuze niko byakuze ako kazi nakubwiye abantu twakoranye za Kanombe twakoranye mu mujyi wa Kabuga barabisi uburibwe nahoranaga budashira uburibwe hakabubwo nivuza nagerayo nkananirwa nkarambirwa cyangwa amafaranga agashira kwivuza amafaranga agashira cyangwa ibyo warutunze bigashira nk'ubu ni urugero tramadoro natangiye kunywa tramadoro nywa utunini tubiri buri masaha 2 mba ngomba kunywa utunini tubiri masaha 12 mba nyoye 24 kandi tramadoro kanini kamwe ushobora kukangukaruka uzabaze madama azakubwira nabwo nkumvamo izindi mbaraga z'Imana ntazi nabonye Imana koko niba kuva 2006 kugeza uyu munsi nta kintu nigeze nkora nta mwana nari mfite ukora nta mugabo nari mfite ukora ariko Imana yarantunze abashinyagura bakavuga ngo nakoze mu butaka ngo naryaga za ruswa ariko mpamanya n'umwuka w'Imana k'iki gihugu uretse na ruswa n'uwaraye atari umunyu baramumenya niyo barabikoze mu myaka 40 niyo nabo narabikoze mu myaka ahubwo se iyo ngiyo yonyine nabikozemo ntago bagategereza kuzarinda kujya kwicara iyo ngiyo kuko barahari twakoranye rero bakavuga ngo ni ruswa nari nkirya ndakubwiza ukuri n'imbaraga z'Imana n'imbaraga z'Imana santunze n'imbaraga z'Imana n'ubusimbeshejeho mama gaje uko numva bisa nka hari situation itoroshye ntekereza ko uyu munsi wana n'umuntu udukurikiye wigeze kugeraho ububabare bw'agahe gatoya arabwumva ashaka kubyumva no kuva 2026 2026 kugeza 2024 harimo imyaka teri mikeya hafi imyaka 18 ubwo ni ububabare bwinshi ariko bukurikira ubwinshi kuva 2026 natangiye kuko urumva nari nyikanyakanya mu mbaraga za subuto kuba nkiri muto ngikanyakanya sura abantu najya no gusenga hirya no hino ariko na urumva ko nari mfite itorero ariko byageze aho birananira saba hari ibihe bishoboka ko cyangwa se hari ikintu gishoboka ko hari ahandi hantu ushobora kugera bakababona uburwayi bakamenya n'ikibutera ntabwo mbizi ko wumva ko abo baganga b'abakoreye abakorera i Kanombe bari batangiye kubona bimwe wenda ariko wavuze ko bishobora guterwa na pozisiyo burimo wicaye bitewe n'ububabare reka nkubwire umubiri urakuzonga wageraho ukumva urawuhaze cyangwa nawe ukavuga ngo reka ntegereze ikizaza cyane cyane iyo ubona
nkoresha imvugo ntakunda iyo ubona isi isa nk'aho igusiga nta ikigiye kwivuza n'ubushobozi kwivuza n'ubushobozi kandi abanyarwanda bamenyereye kubona abantu bikitwa ko badafite ubushobozi ari uko ba baje basa nabi ariko arabaye ariko arabaye cyangwa se nanjye nkabyibwiriza nkuko mbwiye ubwo urumva abacuti banjye bashobora kuba barageze igihe cyo kuntekerezaho bakagera ubwo nabo bibarenga bakavuga bati genda noneho umudusurire kuko ndabihamya ko ari umucuti wanjye umucuti wacu we uri hanze wenda ari wowe wakubwiye mbese nageze aho ndaceceka kugira ngo ntabere abantu umuzigo kimwe mu bintu nzi nuko n'iki kiganiro ko turi kugikora utabikunda kimwe mu bintu twanaganiriye uwo muntu nuko nabizi ko utabikunda arambwiye ati nacyo wegenda muganire atuganirize ntago tuzi icyo Imana izakora yego nekereza ko ari cyo yabikoreye ndamubwira reka nze tuganire na mama Gaju atubwire kuko yarambwiye ati ntawamenya ntago tuzi inzira z'Imana ariko birashoboka ariko uyu munsi none tumenyereye ko umuntu ushobora kuba afite ikibazo ari wa muntu nyine tubona ko bidasa yego ariko ugasanga buri umubiri si ikintu ushobora kukubabaza kandi nyuma ukaguha gusa neza yego ndabyizeye nk'umukozi w'Imana kuko abantu barwaye nk'uko ndwaye barapfuye si nkubeshya nza abantu bari barwaye nk'uko ndwaye igituma ngihari nuko hari impamvu amen igituma ngihari nuko hari impamvu hano mfite umwana ndera yego ubafite imyaka ine namufashe yavutse adashyitse nyina arapfa abagenda hano baramuzi cyangwa n'abandi baramuzi nyina amaze gupfa umwana ndamufata namufashe afite amezi arindwi n'iminsi 21 aburaho ukwezi n'iminsi kugira ngo yuzuze igihe cyo kuvuka kari agaprematire uwo mwana afite umwaka oya mbere y'uko mufata abura bamufata Imana irambwira ngo ubwirwa n'iki ko kurera uriya mwana atariho uzakura kubona umwana wawe yego umwana namureze 2019 yego uwanjye wari warabuze mubona 2020 rero Imana ishobora kuba yari yaranze ko ngira ikibazo ntarabona umwana wanjye cyangwa ko ngira ikibazo ntararera uwo nguwo yampaye ariko irene hari igihe nageze kibi cyane cy'ubwo buribwe bukomeye cyane aho mugereye aha ngira ngo tumaze nk'isaha n'utunota nanyetera amadorari ariko n'ubusanze kumfata hari igihe nababaraga nkajya muri koma hakabaho n'igihe rwose niyanga atari ukwiyanga kumuteri ahubwo hari ibyo ntashoboye kwiyitaho ntashoboye kugira gute mbwira abantu imyaka 63 atari imyaka yatuma umuntu asaza ngo asaze no mu mutwe ariko nshima Imana izo turamadoro nko ziribagiza ariko nshima Imana ko ngifite wenda mu mutwe n'Imana imbwira ibintu nkabyumva yego kandi simbyibagirwe nta message y'umuntu nje nibagirwa ariko nshobora kujya muri koma nk'umunsi wose oya yego akusuka utaduhaye urugendo rwawe n'ubu burwayi neza kuko hari igice kimwe uri kukomoza ku buryo wivuje uko ugenda ubabara kandi n'ubu uri kwishima muri bya bitugu hahandi yego kubera ubwo bubabare ni ukuvuga ngo muri kwa kubabara hari aho ugera ukajya no muri koma hari ububabare bugeraho bukarenga ubushobozi
ntago ushaka kuterwa no kujya muri koma n'imiti y'ikaze wenda ufata oya ubu ari uburibwe no kutasinzira noneho imana yampa gatotsi ngasinzira ubutecura iyo miti myinshi nageragerejwe imiti myinshi ku buryo umubiri wanjye umunsi tuvugana ari imiti iyo bagufasha ibizami basanga ari imiti ibereyemo gusa ni imiti kuko hari n'uwo banteye ndabyibuka nawe uguze ku gisimenti 2018 muganga ajya no kuntera arabimbwira ati uyu muti rero ngiye kugutera ushobora kugutera diabete ndamubwira wawe wihoreye ntabwo ari byiza ko mvuga uwo muganga kuko ntiyaranyanze ubwo se kucyo ushaka kubuntera arambwira ati reka tugerageze turebe ni rwo rushinge rwambabaje cyane yanteye mu bitugu mu byumweru 2020 ndwaye diabete uhita ufatwa na diabete yes. Ngo diabete barabyumva bayirwaye ntisigana na pressure ariko uyu munsi tuvugana numva nta atari indwara ni ukuvuga ngo kubabara mu mugongo hari umuti baguteye bituma uzana diabete ni ukuvuga ngo nta muntu uwo muti bajya bakunda kuwandikira yego cyangwa se bayitera n'ubundi abarwaye diabete kugira ngo ihure na ya oya urumva we yarabimbwiye bibaye na ngombwa nyine namukubwira uwo muganga umuti yarawuntumye ndagenda ndagugura ku gisimenti ntabwo nari nzi ko ari imiti batera umuntu akahita afatwa n'indi ndwara yarabinyibwiriye ikindi kandi si igihe nyine hari umuti washobora kugutera ntuhure n'indwara yawe ukagutera iyindi urumva yabanje no kubisobanurira iyo nza kugira imbaraga mbanara nabyanze ariko uburibwe nari mfite ntashuwa nari mfite naravugaga wenda wankiza kongwandikiwe n'umuganga ni imiti myinshi bampaye ni imiti myinshi bangeragerejeho ni imiti myinshi urumva nyine kuva icyo gihe nkubwira ndwaye hari igihe mbura uko mbibwira hari igihe urwo rugendo umbwira ntakubwiye mbura biba byiza iyo umuntu ambajije ariko yewe kukubwira nkabona uko mbikubwira n'abana banjye bashobora kutabikubwira nabo nta gisobanuro bafite nk'uwo wabucura urumva niwe nsigaranye nawe umba hafi abandi bari mu ngo zabo ariko nawe biramushobera ku buryo abambwira ati ko nshaka waretse nkazajya kwigira hanze buriya umutindaro utarya ni umwana ugira kuraje cyane najyaga mubaza mujyanye ku ishuri yajyaga mbaza ngo ni iki nkunda ahubwo nti nkunda kubaho ntababara kuko icyo gihe principal we yangiriye inama yo kuvuga ngo ninjye mbyuka mu gitondo imiti ngiye kunywa njye nyimuhayime kugira ngo amenye ko ndwaye atari uko mwanga rero yakuze abizi ko mbabara kugira ngo abashe no kumbabarira yere kumva ko kuba ntamuterura ngo mujyane kuba ntamuterura ngo mugeze mu ishuri atari uko mwanga rero principal nyinangira iyo nama mu gitondo namutwara ku ishuri twagera nko mu nzira akambwira atari ko nkiriya nzura yikunda nkamubwira nti ndayikunda atari ko buriya uzi ko nzayikugurira n'ubu rero ngo aba yumva aziga kaminuza hanze akambwira atari ko rwose numva ntaba ahantu utari yego akambwira ati ese wamasirizwa nandi mu mugongo kuko hari igihe bigeraho kuri finali nkababara cyane ku buryo numva nagira umuntu akahamasa murana amapomade hari igihe nigeze kuba mfite imiti rwose winjira mu cyumba ukagira ngo ni kwa muganga ujya ujya muri kinese ngo barebe wenda nayigiyemo i Kanombe nayigiyemo Faisari nayigiyemo muri prive ku muntu witwaga Alice nayigiyemo kenshi cyane nagiye no mu byo bita reflexology nta keretse icyanzanira ubuzima nakoze nabayeho nyine nk'umuntu ufite abo bana niteganiriza bigera ubwo ubutunzi bushira
bushiriye mu kwivuza kuko ndi mu bantu bivuje cyane bikomeye muri urugendo rwose rwo kugenda wivuza ukagerageza ibishoboka n'ibidashoboka hari kizera abaganga barakubwiye ati basi hari umunsi bishobora kuba byakira cyangwa se bishobora kuba byagenda umuganga ntashobora kukubeshya nicyo nabonye bakora yego yabona bimuko mbese atabyumva neza koherereza undi hari uwitwa Gido umuheruka icyo gihe ari majoro yego iyo wanyoherereje uwitwa Rudasingwa Rudasingwa nawe bimunaniye ubu nahuye na konseye y'abaganga mu gihugu konseye y'abaganga ndabyibuka icyo cyumba nari ndimo harimo abaganga nka 25 nagiye no bageze aho bagera nubwo bavuga nk'indwara ndwaye nanjye sinyizi abaganga bakanyoherereza abakansaraza nabo birananirana tukaganira tukarangiza batekereza ko hari ikibazo kindi naba mfite ngo naba naragize ibibazo ariko mu by'ukuri ntago nagize ibibazo biruta iby'abandi nagize ibibazo nk'abandi bose none se mama Gajo uyu musore nari umuntu udukurikiye ushobora kuba ari gutekereza akabati umuma mu rugendo agenze n'urugendo rutoroshye n'urugendo runini hari ikintu ushobora kuba namufasha yego hari ikintu ushobora kuba nakora ntekereza ko ari nacyo cyateye umwete cyangwa se ishyaka umuvandimwe cyangwa se mwene data kugira ngo tukorane iki kiganiro hagire ushobora kuba afite amakuru y'uburwayi bwawe burya gufasha kuba wakivuza ikindi arushobora kuba yumva ari kuriwe cyangwa se umutima w'umuhatira kugira ikintu yagufasha cyane cyane muri babandi mwagiye muhura mu buzima busanzwe ndavad umuntu ashaka kugira ngo akubone yagukura hehe ashaka kugira ngo agufashe yabikora gute harusha gukora ubuvugizi bwo kukuvuza cyangwa se kwivuza yabikora ate nta kundi kundi yabikora telefone zanjye keretse arizo ntanze yego nizo nabonekaho nabwo mu by'ukuri kubera ubwo bubabare no kuryamira igihe abandi bataryamira yego nkunda kwandikirwa kurenza uko wampamagara wenda rimwe na rimwe nabwo wenda nko kuva mu masaa 2 za nijoro kugera wenda iryo joro ryose abishoboye kumpamagara yampamagara ariko amanywa akenshi hari igihe mfatwa n'agatotsi kuba gusinzira kwawe ni kumanywa yego nijoro buri maso nijoro mba ndi maso hakaba n'igihe no kumanywa nabwo mba ndi maso kubera uburibwe ari nacyo cyananuye cyane kudasinzira kuba ndwaye umutwe udakira rero telefone zanjye nizo bambonaho yego wazivuga kugira ngo umuntu ushobora kuba hari 0 7 5 8 5 7 7 7 8 7 8 cyangwa telefone z'umwana kuko ari nk'umuntu ushobora ko tuvugana yamuhamagara akaza niyo naba nsinzira akanyicuza yego 0 7 8 8 8 9 9 0 9 0 4 0 9 0 4 iyo nimero y'umwana ashobora kuba yakuvugisha mu gihe yakubuze yego yego misema ko uyivuga hakiri kare kuko hari abantu batarangiza ikiganiro akaze kugenda yumvisha icy'ingenzi ndetse hari icyo yungutse mu cy'ingenzi twifuzaga cyane none mama Gajo uyu munsi wa none ko ari ibintu ufitemo igihe kinini imyaka myinshi kuva ku myaka 5 uri mu hejuru y'imyaka 50 ni igihe kinini ubanye n'ubwo bubabare yego muri urwo rugendo rwo kubabazwa muri ubwo buzima nk'umukristo wabyitwayemo ute nk'umukristo nabyitwayemo nirinze kubyereka abakristo nirinze kubyereka abantu ko ndi kubabara
abazaga bangana bafite ibyo bankeneye ibyo mfite narabikoraga nk'abo tuziranye barabizi ubu bitangiye kunanira ntabwo ngikunze kwakira abantu cyane kubera mba ntabasha no kubyuka yego ariko ukundi nabyitwaye nirinze kubangamira abana nirinze kubangamira abana nkirinda kubereka ko mbabaye cyane ikindi nirinze gusabiriza numva abantu tuziranye uzavuga ko namusabirijeho kugira ngo mbeho azababeshye nyine kandi nawe ntibizamugwa neza nyine azambeshyera nawe igihe nikigera Imana nkunda kubibwira abantu ntagari uko mba nyobewe ko ntari kuvuga neza ariko jyewe umuntu ukinira ku muntu urwaye akamukiniraho uko ashatse aba ategereje imbere hatari heza ubwo ushatse kuvuga iki ko umuntu ukinira ku muntu urwaye gute ko gusa mu gihe ubabaye ushobora gusaba ubufasha ariko ntago ari cy'ubufasha mvuga eh ushatse kuvuga ko umuntu ashobora kuza akakubeshyera cyangwa akakubwira ati ndabizi nyine urwaye iki katugukorera ubuvugizi urwaye iki reka tugukorera ubuvugizi oya akavuga nk'ugushinyagurira Eraga buri yo gukorera ubuvugizi. Ana gusebeje wabubonye. Yagiserensi yigeze kuvuga ngo niba utanashaka ariko hari icyanjye ushaka ujye uzunyuza amafaranga hasi. Yavugaga iby'amoko. Unyuze amafaranga hasi nanjye nguhe icyo ukeneye amahoro atashye. Nanjye rero unsebeje wankoreye ubuvugizi icyo gihe navuga yuko n'ishyari ryajemo nk'ivurwa wenda gakira uyu munsi amahirwe mfite rene nuko nivuje iyo nza kuba ntarivuje mba nkondana nanjye ubwanjye mba nikondana ubu rero ndi mu nyongezo nyine niyo mpamvu wumva ngeze ahari ndimuka yego ariko ubundi ntaragera iki gihe ntavuriro ntivuje nk'uko nabikubwiye mese mama gajo hari ikintu uvuze kisa nk'aho kincallenginze mu myaka itambutse igera hafi muri 18 irenga yego umaze gusezera akazi cyangwa se akazi gahagaze yego wakomeje kubaho komeza kwivuza kandi bivuriza ahantu hahenze kandi ufite n'umwana uyu munsi wa none mu rugo wafashe ukiri muto yurera muri icyo gihe warubaye hute uyu munsi wa none ubaye hute kuko hari igihe tubibwira abantu bakumva ngo ni yayandi y'abarokore barabeshya ati si ibyo bintu bibaho umuntu ntagakora abayeho n'abana bakiga kandi koko wareba ugasanga hari imitandukaniro aka nkubwirire ne ibi ni nkubwira kandi wowe ubyemere nk'umukozi w'Imana yego wowe ubwawe nakumvise uvuga ukuntu Imana yakoze ibitangaza umugore arwaye rwaje abana nka pasiteri ukabona yohereje nka message aho wavuga gutuka nayisoma nkagira ngo nibeshye mboneraho no gushimira hari igihe Imana ikoresha abantu nk'uko yakoresheje igikona kureri yego iyo myaka yose nyibayemo kugeza uyu munsi nabo bana barigaga uko ari batanu bamwe uyu munsi bakareka kujya kwiga ariko ntihagire uncishamo ijisho ikindi uko wumva hari nk'ukuntu nigeze gusaba banki amafaranga nkora umushinga w'inka inka zinyigishiriza abana igihe kigeze abagizi ba nabi baraza barazica amasaka barabizi ne wa muntu se bica inka amasaka barazitema cyane negewe inka umunani hari umuyobozi w'umurenge witwaga Ndoba
icyo gihe rero urebye ubuzima nyine bukagenda gusa icyo nakubwiye urumva muri abo bana batandatu n'ubu umwana ufite akazi n'umwe ako kazi rero kita ku bandi bose kita ku rugo rwe nibwo ki umujene Marie ufite abana babiri ikindi gihe cyose cyose icyo gihe cyose nabayeho bagomba kubaho kandi ntago bari babayeho nabi kuko je natangiye kwireresha abana banje mfite imyaka 28 nibwo nari mfite abana bose mboneraho no gushimira Imana nyine yaranshoboresheje imyaka 28 umuntu abakiri mu birere ariko nshimira Imana ko yanshesheje bugufi rero nabayeho mbeshejweho n'Imana ikindi Faisal Kanombe sehashika navujwe na leta Kampala hari umudamu umwe ndamushimira n'uwo mudamu wakohereje na groupe hari groupe twabagamo y'abanyagicaniro ndayishimira ariko ntago icyo nakubwiye n'uyu munsi ntashaka kwemera ntago nabaga nabasabye ni Imana yakoraga gusa ikabakoresha yego rero nakubwira ngo nabayeho kubwa ikiganza cy'Imana hari undi muntu uba Kampala nawe wamfashije hari undi uri mu Bwongereza umudamu si byiza ko mvuga amazina yayo ariko Imana yakoresheje abantu benshi muri iyo myaka yose mbaho ndivuza abantu benshi bamenye ko ndwaye muri uyu mwaka nushize keretse abantu bari hafi yanjye no kuvuga ngo muri ba bantu benshi bakuzi batangiye kumenya ko uburwayi bwawe bumaranye iyo myaka kuva ku myaka 5 oya abo twakoranye abo twabazanshuti zawe za hafi bo barabizi igihe kinini izo ariko ntago ziba zirenze 10-15 oya ntago zirenze na ubwo ubunda akenshi babangana nka babandi bawe bo mu rugo yego ariko abakuzi mukorana n'umwe imana abanzi banzi gutyo nyine nsimbuka mvuduka bakabona wifashe mu bitugu nkuko yego mbira abadukurikiye ko buri ari nubundi ari kubabara ndimo ndababara cyane tramadoro zanze kumfata zanze kumfata kandi ubundi nanyo izindi mu gitondo so bivango mu gitondo nwe byiri cyangwa mu gitondo nzingwera rimwe nyi ubu abaganga ntago babyemera bari bunambaze ngo nzikura hehe iyo ugize ubuzima bubi cyane ugeraho ngaho ukabingegeruka ukanivuza amagendo urumva kunywa tubiri buri masaha abiri buri masaha abiri ntago ari ikintu kiba cyoroshye wambaza utese ubundi ko n'ubundi uribwa umuziki waziretse nicyo rengeye kubaza ati se ubundi itazinkwe bwo hari ikintu bikongura ntazinyoye nakiruka cyangwa se nahita mfa kuko iyo ntazinyoye hago mbizi se ndanywa inzoga se ndanywa n'itabi ariko bambwira ko umuntu wamenyereye urumogi iyo arubuze amera nk'ufashwe n'amashanyarazi dr amadori iyo ntazinyoye uburibwe buba bwinshi bukagera no mu mutwe no kuvanga iyo wazinyweye ubu bwumvira mu gice burimo ariko iyo uzinyweye bikara mu bwonko kugira ngo bwo kwakira bwa buri yego bwakire bwa babare bukomeze bwakire ariko atari kutazinywa mu yandi magambo ni nka droge tramadoro ni nka droge iyo zimaze kukubamo nyinshi zisigara arizo zigukontrola nagerageje kuzireka rimwe mpita njya muri koma ubwabo babari buraza burenga ubwo mbasha kwikorera uwo mwana mutoya tubana arasukira amazi mu kirahuri arazinzanira arazimpereza ndazinywa ngarura ubuzima ni ukuvuga ngo ubwabo babare hari akagabanukaho
yonzo kuba ntakijijwe mbana ragiye n'umubapfumu n'ahantu hose ariko naje gusanga iyi mibiri yacu ifite byinshi hatse nagiye kwivuza Kampala nkasanga nk'abantu bafite nk'ijisho ryavuyeyo rigera nko muri metero ebyiri hariya ari ijisho rimwe cyangwa ukabona nk'umuntu yarwaye ukuguru kurabyimbije bita ibidido ku buryo ataguterura nkunda kubibona mu bantu bo hanze bagira imibyibuho ikabije iyo umubiri twambaye gusa ikinezeza nuko atariho tuzambara tugeze mu ijuru amen amen umubiri twambaye so tuzambara tugezeyo jambo rirambwira ngo tuzambara ubwiza bwa Yesu gusuka zasa ntikurerekanwa amen ngariko niyerekanwa tuzasa nawe nicyo kimfasha naho uyu munsi mba narirutse kugaso mba naratangiye gutoragura amasashe kubera uburibwe ntabwo ari ikintu nabwira umuntu nta nubwo ari ikintu nabwira uwo nkunda cyangwa n'uwo nanga ngo icyamuha kumva ndetse nka madamu wawe niwe numvise ubwo buribwe abuzi yigeze kubitubwiraho agatubwira rimwe ukuntu byamugendekeye uribwe udafite ahantu bushingiye udafite naho buri bugarukire udafite aho bugarukiye kumva ikintu kiragufashe gusa gusa umuntu utarahura nabyo ntagashobora kubyumva ntago wabyumva ariko wabyumvishije cyahuye nabyo ariko umuntu ari wese utarahuye nabyo yarasitaye yumvishije ukuntu ushobora gukubita umurundi cyangwa se igufuka abadamu barwaye amabere cyangwa bakunda gukora amasuku nk'akantu kakinjira mu rwaramo imbere hano cyangwa akaba ashobora kugira nk'imvune mu ivi n'urugero urabyumva cyakubabara iryinyo iryinyo n'ijisho umubiri aho uva ukagera hose urababaza Irene yewe ubu nagira ngo ubwire ko ntazi uko malariya isa kubera ubwo buribwe ekada ni ukuvuga ngo ni indwara yaje imira izindi ndwara ni indwara yaje imira izindi ndwara uburibwe bumira ubundi buribwe ni ukuvuga ngo nta yindi ndwara ushobora kurwara cyangwa warwaye ariko ubwo bwo bwaraje kugira ngo ubimenye neza yasanze nsanzwe ndwaye amaso nsanzwe ndwaye mu nda bihita bikira isigara aho ngaho ndabyigana ndabikurana ndabibyarana ndabikorana abo twakuranye akazi k'abaturage barabizi mushumba ububasha guhumuriza ute abantu kababwira ko Imana izabagira neza izabatabara kandi nawe iki kintu ufite ukimaranye igihe uburwayi bumaranye igihe ugitegereje kugira neza kw'Imana ubasha kubibabwira gute ukabihuza n'umutima Ozi Yesu ari ku musaraba yabwiye nyina ngo dore umuhungu wawe abwira Yosefu nawe ngo dore nyoko rero ntago nshobora kubura uko mpumuriza abaturage cyo kuhumuriza abakristo ni ukuvuga ngo yewe nshobora kuba ndi Pawulo na cya kibembe cy'ijisho cyagishakwe ni nako mbitekereza kuko ikiza abandi ntiyananiwe no kunkiza rero kubahumuriza uyu munsi bo ntago ari igihe nibizere Imana yabo si uko ntizeye narizeye ni nayo mpamvu itumye ngera iki gihe abana banjye bariho mbasha no gufata n'uriya udafite ababyeyi kandi ntushobora kumutandukanya n'abanjye ubona basa ntago nabura uko mbahumuriza ni nayo mpamvu mbahisha ububabare bwanjye kugira ngo ejo nigeze kugira indi krize nanone yo kuba ntabyuka ariko nkiri muto nakira abantu tugasengana sengera umuntu yari yarabuze urubyaro aragenda arabyara ngariko suriya mudamu usengera abantu aryamye we yakisengeye akabyuka hariya aryamye nicyo nashaka kukubaza ntibabahinyuza ibyo ubabwira cyangwa ntabwo babihinyuza babibonye icya mbere sijya mba nabahamagaye nta nubwo mba ngenda ngo batekereze ko ndi gushaka amafaranga bo baraza bakansanga aho ndyamye itorero ry'iwacu baryitaga muri materinite nkaba ndi kubabara ngasengera abandi nkabahumuriza kandi reka mbahumurize nase ubu wagira ngo Imana ntiyankoreye Irene yarankoreye kuba nkibasha guhumeka ntarapfa
abandi barapfuye abarwaye indwara yanjye tuziranye bageza Nairobi barababaga barapfa rero imana mbabwira imana indinda ingaburira intungi y'abantu nkabwira imana umwana wanjye yabuze nkongera kumubona amaze imyaka 30 tuburanye byaciye ku binyamakuru byaciye ku isimbi nkamubona byaye kabiri ntago nabura uko mpumuriza abantu kandi ndabibona ibyo imana inkorera kuva ngo wa mwana waje kumubona naramubonye ubu n'ubutwari kumwe mu rugo yuriye indege ejo bundi kwa gatatu nibwo yasubiye mu rugo rwasanga umugabo arakumenya asanga ni wowe mama oya twarapimishije ADN zirahura ntago kumpfa kumenya ntago byari bukundi yari yariyanze nawe ubona adashaka nibimusagarira ariko ha leta yatiteye ubwoba ifite ibyo bigo n'umwana iyo murebye anakwerekana amafoto turasa cyane ariko ibyo byo gusa cyane ntago babibwira abantu nta preve zindi yamenye gute kari wese bamubwiye ngo hari mama Musa naramushakishije kuri social media kuri social media hari ibyiza byabo n'ibibi aza kubyumva arabimenya oya muramukazi we yarandebye na waramureba n'umwana dusa tuvuga kimwe leta najya kujya kwerekana amafoto n'umwana dusa ni urumva ni imfura yanjye mu bakobwa rero umuramukazi we mushiki w'umugabo we arabanza arankontakta nawe aramukontakta turahura avuga uko mvuga koko akimara kumvugisha narikanze ariko hamwe n'abamuca intege bakamubwira ko ari kwakunda ababyeyi babashakisha abana ariko nza kugira umugisha ndamubwira se ko nta butunzi ufite buruta ubwanjye ngo ndagushakaho ubutunzi atangira nyine kugenda ariko amaraso ni igitangaza asa nk'aho igihe kigeze arabyumva rero ubonye urumva namubonye muri 20 ubu nibwo bwa mbere ageze hano urumva rero iyo mana kubwira abantu imana nasabye ikambonera umwana abantu barambwiraga ko yapfuye tari wageraho muraganiriye muri 2021 2023 aza muri 2024 azije muri 2024 imyaka ine yose nta sukari umusabye nta muceri nta gapetero reka mvuge mvuga igikecu nake nta gapetero nta kunyu umusabye akomeje kubona ukomeje kumwegera yego nkomeje kumwegera ariko nawe akabyumva umutima nta hantu byageraga imitima ngo ikururane oya yarakururanaga buri gihe nageze aho ndamwihorera akabura amahoro cyane nageze igihe cyo kumwirukaho ngera igihe cyo kumuganiza ngera igihe rukumbuza urushira ngera ageze aho rero ndamwihorera abura amahoro kandi basaza be bari umunabe nari narabujije nirinze kubashyira kontakite ngo babe batamusarira batamusagarira ariko aho bamuboneye n'ubundi ntibyatumye batamusarira kuko wasangaga bamurwanira basaza b'umwe amushaka undi amushaka murumuna mbese nk'ibyo byageze aho amaraso ni kabutindi irene amaraso arakururana uranabyumva kuko nyuma yaho haje abandi bana batandatu bitwa amazina ye yombi nkabona sibo nyuma y'ibyo uri muracamo nyuma y'ibyo uri guhura nabyo uyu munsi wa none uracyafite ibyiringiro ko imana yagukiza yego kandi ufite ibyiringiro ko wakomeza gukorera imana ntekereza ko bamwe mu bantu twagiye tubana muri iki kiganiro hari ibintu byinshi bakungukiyeho gukorera imana ugakorera imana ufite ububabare utagira undi muntu uguhanga gutwaze ugakorera imana mu gihe ntekereza ko biruhije bigashyiraho no gukorera igihugu gukorera abaturage kandi ufite nawe ibyawe utorohewe ntekereza ko ari experience ikomeye cyangwa se ari ubuhamya bukomeye umuntu yakagombye kuba kwigiraho none uyu munsi nicyo wabwira umuntu uri guca muri situation nk'iyo uri gucamo cyangwa se waciyemo cyangwa se ufite ibintu nawe ashaka ko ari uburwayi amaranye igihe kinini birashoboka ko ari ikigeragezo atindanye ariko nta gisubizo afite nk'umuntu ndetse yagerageje ibishoboka biranga nicyo wamubwira mu rwego rwo kumukomeza nicyo wakibutsa nanone itorero muri iki gihe turimo bitewe n'ibihari niba hari n'ikindi Imana igushyize ku mutima ukakituganiriza ukaza kugana ku musozo wongera gusubiramo abantu ya nimero
unadusengera icya mbere nabwira uwo muntu cyangwa abo bantu kuko barahari nuko nababwira ngo haracyari ibyiringiro amen Satani yigeze kunsha intege akajya nyereka ko nta miryango mfite akanyereka ko ndi jyenyine ariko Imana iza kunsanga irambwira ngo abo bose niyo naba bafite byose niyo naba mbifite ntafite Imana ntacyo mpafite yego yego abo bantu rero nagira ngo mbabwire ko icya mbere Imana irahari irabareberera kurenza uko twebwe twareberera abantu wenda urugero rukomeye umuntu wakohereje muze tugirane ikiganiro ntabwo ari we wibwirije yabwirijwe n'Imana amen amen nawe ntago ufite umwanya wo kuza kubonana nanjye cyane cyane uracyafite umubyeyi nawe n'Imana yakohereje abo bantu rero nagira ngo mbabwire ko hari Imana ibareberera ituma bakiriho igihe bakiriho bayizere amen koko umubiri uraryana abantu bashobora kukubwira amagambo mabi ukifuza gupfa ariko igihe ugihumeye ku mwuka w'abazima ubushobora kubyuka mu gitondo ugasanga utakibabara nigeze gusenga isengesho mbwira Imana mana wambabare nkumva umuntu utaba wari ukamera kandi irabikora irabima umunsi umwe nyine wo kubaho ntababarangira ngo yanankijije birongera biragaruka ibi rero abanyatorero icyo nababwira ni kimwe nuko nababwira ngo bakwiye kwisuzuma yego bagasenga Imana bagatinya Imana bagakunda Imana n'abantu bayo ntabwo waba ukunda umuntu ngo nurangize umusebye biterwa no kuba batabakunda bareke gukunda ibintu mbere na mbere mbere na mbere nibakunda abana nibakunda abantu bwa kabiri bakunda Imana ubwa gatatu babone gukunda ibintu abakiri bazima abanyetorero bakorera Imana birinde no guhemuka buriya no guhemuka gufata mugenzi wawe ukamwandagaza hariya byanga byakunda wabyemera utabyemera ejo bizakugarukaho yego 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 nuvuga abandi bazakuvuga nusebye abandi bazagusebya nutukana bazagutuka nushinyagura bazagushinyagurira icyo tubibye nicyo dusarura ariko bamenye ndagira ngo bongere batekereze ku muhamagaro bongere batekereze ku murimo yego yego bave mu byo barimo umuntu wese uziko ikintu naje gusobanukirwa rene nuko Imana itarambuye ukuboko nta wundi wakurambura niyo yaguhinnye nta ukurambura abakozi b'Imana bagende nk'abagabura iby'Imana kandi bongere kugenda nk'abagihamagara nk'uko bagendaga bagihamagarwa niyo nama nabagira kuko byanga bikunda ibyo tutabonye hano ku isi tuzabihembwa nitubona ijuru n'ubutumwa bukomeye ntekereza ko buri wese ashobora gutekerezaho ndetse kandi bikongera kumuha imbaraga zo gukomeza gukorera Imana ngushimira tubanye muri iki kiganiro umubyeyi turi kuganira n'umubyeyi ndetse ni n'umuhanuzi w'Imana amaze igihe kitari gitoya afite uburwayi bw'umubiri kuva ku myaka 5 kugeza ku myaka afite igera muri 60 nindi abibanye igihe kinini mu kuza kumureba rero kuwatabimenye hari umwe mu bamama tuziranye kandi ziranye n'uyu mumama ngiye kuzana umenya ari nk'ishuri ya kabiri nje kumureba hari ubwo twe twaje kumusura afite n'ubwo burwayi ntiyanabitubwiraho kanabivugaho igihe kinini ariko biba ngombwa ko mama ansaba ko twaza tugakorana ikiganiro kugira ngo atubwire ikintu bimeze mu buzima bwe ikintu bimeze ariko intego ariyo kugira ngo twibutse abantu ko nta kintu na kimwe cyagutandukanya n'Imana mu gihe ukibasha guhumeka umwuka w'abazima ugomba guhora utumbiriye umusaraba kandi ugakiranuka mu gatona kanini yaduhaye ubuhamya bw'igice cy'ubuzima yabayemo akorera inzego za leta cyangwa se akorera abaturage
aduha igice cy'ubuhamya yabayemo cyangwa se ubuzima yaciyemo akora umurimo w'Imana. Uyu munsi wa none nekereza ko muri ibyo bihacamo hari icyo umutima w'Imana uri muri wowe wa wundi ukubwira nawe ushobora kukubwira ati kora iki mu bushobozi ufite. Birashoboka ko wumvishe ukuntu yakuganirije uburwayi bwe, hari ahantu ushobora kuba ufite amakuru y'ahantu ushobora kwivuriza, icya mbere hakaba hamufasha, icya kabiri birashoboka ko Imana yaba yaraguhaye gukorera amafaranga nubwo atabimbwiye ngo mbivuge, ariko iyo umuntu afite uko abayeho atunzwe n'iyo miti ntago ayitoragura, urayigura. Nabaye mu bitaro igihe kingana nk'ukwezi ubibabwira, ndabizi cyane, ndabyumva, ntekereza ko namwe munkurikiye mubyumva cyane. Rero nk'uko igeze kuvuga nimero yereka musaba isubiremo, ndetse na iyi nimero ya wa mwana aba bari kumwe cyangwa se umukobwa bari kumwe ushobora kuba yagufasha mu gihe Imana imuhaye kubaruhuka ububabare cyangwa se asinziriye, ashobora kuba amuvugishaho. Yavuze ko amasaha aboneka ari uguhera nijoro ku manywa, akenshi n'ubu twamugoye atwihanganire, ariko yavuga izo nimero noneho ushobora kuba wamubonaho. Ubundi ibindi dusenge, twiteguye ko hari ibindi Imana izakora byiza kurushaho. Karibu. Telefone yanjye ni 07788 07788 77 78 08 handitseho Mukangamije Tasiana. Hanyuma ya kabiri ni 07783 08 83 08 09 04 04 yanditseho Gaju Vivita, akaba ari we mukobwa we yitirirwa. Yeah. Dushimira Imana yaduhaye kuganira na mama Gaju, ndetse kandi tumushimira umwanya yaduhaye. Icyo dukoze ni twe nk'abantu tugikoze, ndetse ibyo avuze abivuze nkawe nk'umuntu bitewe na situasiyo arimo, ariko ibigiye gukurikiraho ndahamya nashidikanya ko ari Imana iri inyuma yabyo, haba kuri njyewe, kuri wowe. Ibyo Imana idushoboza tubikore, kandi Bibiliya ikunda kuvuga ngo icyo umwuka gusabye gukora ngo iyo ugikoze ubikunze ubiherwa ingororano. Reka musabere asoza asabira umugisha abadukurikiye, abagiye gukora uyu murimo tutazi igihe uzarangira n'igihe uko bazawukora, maze ibindi nababwira ngo mukomeze mubane natwe hano kuri Bohoka TV. Tuzakomeza kugenda tubana mu biganiro bigiye bitambuka, kandi tubigire ibyacu, tubikunde, Imana izabiduhera umugisha. Urakoze Irene, nagira ngo mbanze mbashimire. Shimire Bohoka nawe uyiyoboye, shimire umukameramani wawe, Imana ibahe umugisha. Amen. Koko abatabara abandi nabo bazatabarwa. Uyu munsi ibyo tubibona ibyo dusarura. Ibyo twifuriza abandi byiza nibyo natwe Imana iza gusenga natwe twese wo mu ijuru turacyari imbere y'ubwiza bwawe, tugushimira ko watangiranye natwe ukadusoza natwe izina ryawe ntihabwe icyubahiro. Dushimiye umurimo wawe ukomeye, dushimiye abafite umutima ukunze Tata n'abazumva iki kiganiro cyawe Bohoka. Wera wa Isirayeli, ibyo byose ni wowe ubikora. Twebwe turasenga ariko wowe ugakora. Usengeye ubwoko bwawe rero bwo usumva iki kiganiro, usengeye iyi shano ya Bohoka n'umuyobozi wayo, musabira umugisha, nsabira n'umugisha abakurikira yicana, kugira ngo Imana ibahe umugisha mu byo batekereza, mu byo bakora. Imana yagure yicano haba hakenerwa ibikoresho. Tata twese uri mu ijuru, ndasenze Mana ngo utange ibikoresho nk'uko Irene
aba yahagurutse akagirira imbabazi abantu hagarikiye we cyenyine ndabizi ko ari ibikorwa by'urukundo bakora mwami w'abami abashoboye kubatuma kandi bakabatumikira muzi umukozi w'inyangamugayo wera wa Isirayeli data wa twese abazaramuye ibiganza byabo nabo ndabasengeye Imana izasubiza bakuye zuzuze izasendereze ndetse izacuguse ibyiza aba yabahaye sengeye igihugu cyacu sengeye abayobozi bacyo mu izina rya Yesu Kristo sengeye abakozi bawe Imana sengeye ubwoko bwawe n'umukozi wawe ko tutagifite impuhwe z'abarimbuka ariko wowe nk'Imana n'ubwoko bwawe wiremeye ugabanye abarimbuka wongera abakizwa data wa twese rero nanjye ndisengeye mwami ni wowe ubizi ni wowe uzi aho ndwaye ni wowe ufite umuti uko ubishima n'uko ubishaka umwana wawe yaravuze ngo ubikore uko ubisha niba ubushake bwawe niba ubushake bwe umutima urakunze ariko umubiri ufite intege nke rero kutagukorera mwami uko bikwiye ndasaba imbabazi kubwo ububabare mbabara ni wowe ubuzi ko umunzani kewe nawe nta n'undi wabimenya rero turagushimye turaguhimbaje tugushimiye neza n'urukundo rwawe ndashimira uyu mumama wagize iki gitekerezo cyo kumva ko yanyoherereza Irene utari aha hafi uwo mutima agira Mana ndasengera abanyagicaniro bakorana umurimo ubwo jyewe ntakiri kumwe muri bo kubera impamvu nazo Imana imuhe umugisha utagabanije kandi imuhe ubuzima imuhe uburinzi n'ubudahangarwa turakoze nyaguhora ku ngoma gusenga ni ukwacu gukora ni ukwawe ntabari twe ubwo izina rye rihabwa icyubahiro ubu n'iteka ryose mu izina rya Yesu amen amen Imana y'amahoro ibahe umugisha mwakoze kandi ni ukuri na Imana imuhe umugisha mwe babashije gukurikirana iki kiganiro cy'Imana izagushoboza uzagikore amahoro y'Imana abane namwe turabakunda mukomeze mubane natwe hano kuri Bohoka.